yanyo moshe amavuta yigiciro cishi yavute iguma soroshe Yeah.
tugera dusenga imana ruturange 74 tugiye kuvuga ngo ababa bari ugende ubabwire Yesu amen kuko ni wowe uzaba muri nguma wenge haya haya nukuri nimbazacu nizo yishizeho imibabaro yacu niyo yikoreye ariko twebweho twatsekereje nakubiswe nakubiswe imana da kandi yasuzuka kandi yasuzuka nakubiswe imana we nakubiswe imana da kandi yasuzuka kandi yasuzuka Gezwa irigwa mu misozi bumvinku nuko nuko yesa shoboye mubiririmba n'imbaraga nuko yesa shoboye byose takimunanira arabishoboye gutyo nuko yesa shoboye gukiza imirimo niwe se w'imfundi umugabo w'abapakazi yego Nuko Yesu we ashoboye byose we Arashaka kuturinda bana bana we Nuko uri we arabishoboye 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 we arabishoboye Taki taki munanira we Haleluya Nuko Yesu we ashoboye byose we Thank you.
arambira ngo ashaka nimero yanjye ndangiza ndayimuheza arambira ngo akeneye ko tuzotuganira gusa kuri WhatsApp kandi uwo munsi umunsi agenda wanyuma asezera ku itorero yabwirije arabwiriza ngo abatanga bose nabanyamugisha kuko babikiwe ikamba ry'ibyiza bakoze amen ubwo butumwa ndabo basangije nibwo yatubwiye namwe ndabo babwiye ngo abatanga bose nibo banyamugisha umunezero Zamubona maze tumeho turirimba Indirimbo nziza ya Mose N'umwana w'intama nitwizera Nitwizera yesu tuzabona cya gitondo Ah igitondo gishatse ubundi n'umunezero Nitwizera Nitwizera yesu tuzabona cya gitondo Ah igitondo gishatse ubundi n'umunezero Twicarane kure ya ntebe Nzabona ibyo nizeye yose Nibyo mutimo taratekereza Ningerayo nzabona umwami Yesu Twicarane kure ya ntebe Nibyo mutimu abarishwa turimo na twese ya tuzatarama nawe Jesus.
shima hejuru yorofu baririmbe banezerewe Hosanna amina Hosanna hallelujah Hosanna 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 hallelujah Hosanna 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 Thank you.
abaririmbyi barakoze cyane. Imana yo mu ijuru ibahereze umugisha.